Banza umwe kazi ko telefone nijye wifite. Nyagiye si gusiga n'ibyondora cyangwa uvuye gukora ikiyede. Ngiye kuzakubita umuntu none. Tugende, tugende. Mana, ngiye kuzakubita umuntu none. Sorry muyobozi, ariko biratangaje. Ubwo se uraseka iki? Ako se ubu ntundebera ukuntu bangize. Biratangaje ni ukuri. Ubu nge nzakubita umuntu noneho babibone bahita bavuga ko ngenda ni umugome, cyangwa bajye baza kunsaba ibyangombwa mbwa mbibime njyewe. Mbese bigenze bite muyobozi? Oya, ubu ntundebera njyewe, ubu ako Mana, ako sa ndebera ibyondo. Ubu se tuvuge ko nge ndi igikuta? Muyobozi, njye ahubwo nagushakaga, ariko kubera yuko mbona swaga zawe zimeze nabi, ndaza kukuvugisha. Oya, ubu ndebera ukuntu Montana n'umugore we bangize. Ubu ntabwo ubibona? Ubu njye bamvanga muri iriya mirwano yabo y'ingo zabo birirwa bashondagurana n'ibibazo byabo byananiye no kubikemura. Ubu ntabwo ureba ukuntu bangize? Oya, ibi biteye isoni, biteye isoni nk'umuyobozi. Ariko njye ahubwo genda, kugira ngo abaturage batagucishamo ijisho, ugende ukuremo iyo myenda. Njye ndaza kukuvugisha kuri telefone, sibyo muyobozi? Si, mwana we. Waramutse Seti, waramutse uteze? Naramutse. Esita sara, ariko niwe nshaka. Ntawe uhari. Se ko ndeba wagira ngo urarwaye, wabaye iki? Uragenda ucumbagira utambikije amaguru, byagenze bite? Birakaze, birakaze. Ibiki se ahubwo? Se nimba urwaye wagiye kwa muganga cyangwa? Arya uyu mugore ntabwo yakubwiye? Azaba ari ujyayo mbere, niwe wabizanye ibi byose. Nta kintu yambwiye. Ahubwo se njya aganira nawe byinshi. Byagenze bite se? Ngira inama, nyibwira nyine ngugire inama nkujyane kwa muganga, nawe naguherekeza nabirenze. Oya, kwa muganga se? Oya, umugore azaba ari ujyayo mbere. Aha sinakishinga iby'abagore n'abagabo, reka nigendere umubwire ko naje aha ngaha ngakubura. Ngaho genda. Ubwo se ubundi wari uzanye iki? Uwo mu gitabo abantu muri kazi ko telefone nijye wifite. Umva wagatimbwe we. Oya. Ubwize ukuri. Memory card abanza nyikuremo. Ntabwo memory wayikuramo. Oya, ndayikuramo. Wayikuramo. Memory phone si njye wifite. Urayikuramo kubera iki? Niwe wayifashe, ntabwo twari turi kumwe se? Oya, ndabanza muri memory card. Oya, buretse memory card nayo turayigurisha. Oya, reka muri Tugabane. memory card turagabana isigaye. Telefone ariko ninjye uri buyijyane. Oya, ntabwo itwara wenyine. None se nta écouteurs mwe wowe nayo wakuyemo? Oya, phone yari iri yonyine. Oya, ntabwo wakuramo memory card. Oya. Ntabwo wakuramo memory card wamuha igitabo. Ntabwo wakuramo memory card. Ndayikuramo. Ntabwo wakuramo memory card. Ndayikuramo, reka twumvikane, twumvikane. Naho ubundi nakwiyereka da. Ubundi wowe ukuntu ibintu bimeze, telefoni tugiye kuyibika itaba nirabo, telefoni tuzayigurisha ejo. Ejo? Eh. Nta kibazo. Ntari ibyo ndabyemeye. Telefone yanjye birayibye, ntabwo wahuye nabyo, ntabwo wahuye nabyo. Oya wereka ngende, reka nkomeze nare. Salama mama. Salama mwana. Ariko mama wakoze amakosa. Yahese kandi. Kuba warirukanye papa gatorongera. Wakoze amakosa. Cyashaka nawe kumukurikira shaka ngo itike. Oya. Urashaka iki? Uzi ko papa yajyaga ananganiriza none reba wakoze amakosa aramwirukanye. Ngo itike umukurikire? Oya. None urifuza iki rero? Ibyo nakoze byari bihagije. Icyo ngicyo nta kintu. Ndifuza ko wamugarura. Okay. Ibyo turaza kubivuganaho neza nta ribi. Mbanze nsoze utwo nari ndimo, sibyo? Ariko umugarure byaba ari neza. Urandaza kubitekerezaho numve. Urabyemeye? Sinkubwiye ko ntuze kubitekerezaho. Cyane ngo utumure ugende nguhete. Muri iyi mpeshyi si imvura ikunyagiriye hera. Mpuriye n'imvura hano inyuma iranyagiye kuko nari mpfuye. Irakunyagiye si gusiga n'ibyondora cyangwa uvuye gukora ikiyede. Ese ubundi mama wari? Ntawe uhari, nta nubwo azagaruka vuba. Kuki yagiye hehe? Bampamagaye turi kuri telefone yagiye i Nyamasheke. Akagenda atampamagaye. Ubundi se uba wagiye he wajya wicara hamwe? Waje hano kwirirwa ubunga. Ngaho gabanya utugambo tujye mu nzu tugende. Inzu se ni iyawe, inzu nyir'urugo ntawe uhari yagiye. Ariko kabebe uzi ko nkuruta? Nimba unduta. Nyine jya unyubaha. Kukubaha bisaba ikiguzi. Ushaka ko rero nkubaha bikorere. Reba nka karana kararunguruka karunguruka iki? Ubwo hagarara aho ngaho nze nkwereke. Kabebe none se? Utera urundi rutambwe mpita mvuze induru ko ushaka kumuhotera. Dada amakuru se kwabuze? Amakuru ni meza mwana, ariko ejo bundi ibisambo byanyiriye muri ruriya rutoki sinzabyibagirwa. Iki kibazo nanakigejeje no kuri polisi. Igisambo cyitwa ko cyose kiri muri uyu mudugudu, polisi irimo irabyigaho, uzaba ureba bazabacakira. Telefone yanjye barayirashe. Amaye. Kambe nigendeye, ahubwo icyo kibazo kiri no kuri polisi. Aha, dore ya mirimbanye inda, dore ya nyagasozi twari twarabuze. Mwabyimbije agatuza. Ize na chance ndababonye noneho. Amakuru ubwo mudafite. Amakuru urumva muri iyi zone ngo hari umukobwa wariwe phone. Urumva none ubwo yatanze ikirego mu ntara he hose. Imbesire bafata. Ngiye ibyo bya telefone sinanabiza, ahubwo sinzi ahantu bivaye. Ubikuye nyine ntago ubizi. Ahubwo reka tukubwire ketu. Oya n'ubundi uri tafu, n'ubundi nta kintu twagwisha, phone nitwe twayiriye. Ahubwo wowe ugumye uhisha ibanga n'ubundi tuzakuremera. Ni mu ndyo. Oya ntabyo kukurya kandi twe tubikwibwiriye. Ibanga uribike mu ndu uribike. Ahubwo wowe Kibu bite ese na n'ubu nta makuru ya papa wawe? Papa twaramubuze. Na n'ubu ntabwo araza kuza kubareba se? Yaragiye twaramubuze nyine, twabuze n'aho yagiye. Ko ndeba se ufite igikapu ugiye? Mama yarantumye haruguru kuri butike. Reka ngende ahubwo. None se wampaye nimero ya papa wawe? Se ni ngombwa? Oya, yime basi. Nga andika: 078 96 77 88. Nizo. Sawa. Arakigize ingona niba byiza niba nigerageje kubimubwira yenda no kunkubita. Mbese iyo umuganirije byibuza wumva hari agatima afite ko gucuruka akaba umugore muzima? Niyo muganirije yahita ankubita ahubwo kugira ngo mbimubwire. Iki ibintu ntabwo bizi, ahubwo reka ngende ataza no oya. None se kigo umugati rero ngo sinjye ubivunikira ashaka akagati ndaza gukarya. Oya we ujyana usubizemo. Oya nyoko, ugenda umubwire ko wahuye n'ibisambo bikagukubita bikanabukora. Urumva arabyemera. We genda uyu mwumva kandi utamubwira ko nahuye nawe. Mvuze ngo iki? Ntabwo ndamubwira ko nahuye nawe. Sawa. Ya ba niko seti, ubu ugeze naho rwose uremba no kwegurutsa ku gitebe bigakunanira. Biretse wa mugabo ko nawe byakuma. Uzi ko wagira ngo umugore yaguhaye indera n'ubuno neza neza. None si byose ubundi bwose wabizanye. Umva rero nkugira inama wa muhungu, inama yo kujya kwa muganga niyo ya mbere. Umugore se ko aba yantaye ntiyanjyana kwa muganga, nta nubwo yanzanira imiti, sinzi iyo yagiye nako. Umva rero nkwereke, reka ngiye nguhere ifuti nkugereze kwa muganga aho kugira ngo uzapfire aha ngaha. Ahubwo aho ngaho wamumbyaye pe. Rwose. Ngaho haguruka cyangwa reka mbanze nanakwegekereho. Rwose umva urambyaye. Ngaho gerageza uze wicare ku igare nkutware. Gerageza rwose, ihangane ihangane rwose uhaguruke udasubira hasi. Ihangane udasubira hasi rwose. Gerageza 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 rwose. Oya gerageza, oya gerageza rwose. Oya hindura. Umva igerageza wicare wenda kigore, icareho kigore. Gerageza rwose. Ihangane ihangane. Mfata uzamura ku kaguru. Urumva ari neza tugende. Tugende tugende. Ibyo nagutumye biri Muye n'ibisambo haruguru birawunya. Ngo uhuye n'iki? Uvuze ngo iki? Muye n'ibisambo birawunya kararuguru. Narumiwe. Nese barinda bawubona ntabwo naguhaye icyo uwuzanamo. Wagendaga uwurata se ni so wawuratiraga cyangwa wawuratiraga nyoko? Mama, uzi ibyo nenda kukubwira, mpuye na papa. Ku mana ya dirahubera ikigoryi. Guhuye nande? Mpuye na papa, maze ntanamukurikiye menya naho n'ahaba. Ko narapfushije we, uretse nze nkwereke. Uretse.